yandi makuru tubafitiye polisi y'u Rwanda iravuga ko umuhanzi Kizito Mihigo warufungiye kuri sitasiyo ya polisi Remera mu mujyi wa Kigali yasanzwe yiyahuye yanapfuye. Ibi bikaba byabaye mu rukera rwo kuri uyu wa mbere tariki ya 17 Gashyantare. Kizito Mihigo yaramaze iminsi 3 muri kasho ya polisi aho ubugenzacyaha bwamukurikiranagaho ibyaha birimo kwambuka umupaka mu buryo bunyuranije n'amategeko ndetse bukamukurikiranaho na ruswa. Polisi kavuga ko tariki ya 15 na 16 Gashyantare Kizito Mihigo yari yasuwe n'abo mu muryango we ndetse n'umuhagarariye mu mategeko. Iperereza ryatangiye rero kugira ngo hamenyekane icyateye Kizito Mihigo kwiyahura bikamuviramo no gupfa. Kakiri kugira ngo ukorerwe isuzumwa hamenyekane ukuri k'urupfu rwe, ariko abageze aho yari afungiye hari ibintu bagiye bahakura bimwe na bimwe bigaragaza ko ashobora kuba yiyahuye koko, nubwo hagitegerejwe ibizamini bya muganga. Bigaragara ko yakoresheje ishuka yaryamagaho akayimanika ku idirishya akimanikamo. Kuva yatabwa muri yombi hari ibimenyetso wenda yagiye agaragaza ku buryo byari gutuma bigera naho yiyambura ubuzima? Kuva aho yafatiwe mbere agifatwa mu minsi ya mbere yari yanze no kubazwa. Wabonaga ari umuntu ucecetse cyane, ari umuntu udashaka kugira ikintu na kimwe avuga, ubona asa n'umuntu wigunze, ndetse n'abantu bamuturaga ntabwo yabavugishaga, rimwe na rimwe bakanamuvugisha akabihorera. Nuko yari ameze agifatwa, ariko n'imico yagiye imuranga yose yari umuntu ucecetse cyane, ubona agaragaza nko kwiheba. Rebo yavuze ko uyu Kizito Mihigo yarafunzwe wenyine, yarafungiye ahantu ha wenyine ku itariki ya 15 n'iya 16 yari yasuwe n'abo mu muryango we ndetse n'umuhagarariye mu mategeko.